Reka mbasuze mwese mukurikiye televiziyo y'u Rwanda muri kano kanya ikaze mu kiganiro RSOC Talk Show ngeni twanjikaga amahoro. Ushobora kwibaza uyu munsi tugiye kuvuga ku biki, uyu munsi tugiye kuganira kuri topic cyangwa se ku bintu runaka abantu benshi badakunda kuvugaho kandi by'ingenzi. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri menopause cyangwa se gucura mu gihe abagore uze imihango. Uyu munsi rero ndi kumwe na Dr. Aline Mukundwa, ikaze muri studio. Murakoze kunyakira. Ego, nanone ndi kumwe na Dr. Jean Paul Byiringiro, ikaze muri studio. Murakoze cyane. Reka duhere kuri Dr. Aline. Menopause ni iki mu magambo arambuye? Murakoze. Menopause mu Kinyarwanda ni ugucura. Bivuze ko icyo gihe umudamu aba amaze amezi 12 atabona imihango. Ni ukuvuga ngo ni ubyemeza ari uko ayo mezi atambutse, umaze ubuze imihango ukwezi kumwe 2 3 nubwo ya 6 8 ntabwo wakwemeza ko wari wacura. Ariko ayo mezi yuzuye ukabibara neza ugasanga ararangiye, icyo gihe uvuga ko wacuze mu gihe bitatewe nuko wabazwe cyangwa byatewe nuko hari imiti wafashe, kuko habaho imiti ishobora gutera gucura. Ni iki gituma imihango ihagarara? Imihango ihagarara kubera yuko umuntu atagifite ubushobozi bwo kwibaruka cyangwa kubyara. Icyo gihe ni ukuvuga ngo udusabo tw'amagi twe tuba twararangiye muri stock, nimba ariko navuga. Ni topic ndende, ariko muri rusange umuntu bavuga yuko imihango ihagaze kubera yuko ya magi yavukanye yamufashaga kwibaruka atakirimo, nta na rimwe gisigaranye cyava mu mwana. Yego. Dr. Aline, ni ku myaka ingahe umuntu avuga ngo ngeze noneho muri menopause? Ntabwo abantu bose bagirira menopause igihe kimwe. Nta nubwo bavuga ngo hari umwaka runaka, ariko inzobere zitanga icyiciro abenshi bagiramo menopause ni hagati y'imyaka 45 na 55. Niho abagore benshi bazagira menopause, ariko bimaze kugaragara ko n'abatoya ishobora kuba kuri batoya kugeza kuri 35. Urumva ko abakiri umwana mutoya nawe birashoboka, ni bakeya ariko birashoboka. Hari n'abayigira nyuma y'iyo 55 nanone ni bakeya. So icyiciro kimenyerewe n'icyo ngicyo. Dr. Jean Paul, ni bihe bimenyetso ubundi abagore bakunda kugaragaza iyo batangiye kujya muri menopause? Murakoze. Ibimenyetso biranga yuko umuntu yageze muri icyo gihe cya menopause dushobora kubishyira mu byiciro kugira ngo wenda abantu babyumva niba bazajya bagera muri buri cyiciro batarabona ikindi bitazabatera confusion cyangwa kutumva neza icyo gihe. Ariko hari ibyo bita vasomotor symptoms. Vasomotor symptoms rero zijyana no kumva ikintu cy'igishyuhe cyinshi, ukumva umeze nk'ufite inyota, ukumva uraribwa ingingo, wajya kuryama ukumva ntabwo usinzira neza. Hakaba n'izindi rero nakwita mood disorders zijyana n'ibyo. Buri kintu kiba gishyira ikindi. Izo mood disorders rero ni hahandi umuntu ubona yarahinduye imyitwarire. Yaba ari umuntu wakundaga nko gutera igiparu ukabona byaragiye, yaba ari umuntu wakundaga gusetswa mu buryo wenda bworoheje ukabona ntibigikunda, ukajya kubona ukabona mbese afite akantu nakwita nk'umushiha mu Kinyarwanda, cyangwa imyitwarire itari myiza n'imibanire n'abantu. Hakaba ikindi rero navuga kijyanye n'imyanya myibarukiro yacu cyangwa se urwungano rw'inkari, aribyo bita genital urinary disorders. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo wenda nimba ari umuntu ugifite umufasha
ibijyanye n'imibanire yo mu buriri cyangwa se imibonano mpuzabitsina ntabwo bikimeze neza. Usanga wenda umudamu aragira ubworohe bwaragiye, ububobere bwaragiye, yashaka nko kwihagarika akumva ntakibasha gufunga inkari mu buryo bworoshye, akumva hariya hepfo yakwishima kubera ko haba humye, n'uruhu rwaho rwo ku mubiri w'inyuma narwo rurumba. Ibyo byose rero ushobora kugenda ubona kimwe utarabona ikindi bitewe nk'uko dogiteri yabivuze, nk'uko ibyiciro byayo byo kukwafekita bigenda biza uko imyaka igenda isa. Dr. Aline, reka dukurikije ibyo atubwiye bishobora gutera umuntu ubigize ikibazo cyo mu mutwe, icyo gihe mumufasha gute? Ibibazo biza wavuga ko biganisha mu buzima bwo mu mutwe, habaho agahinda gakabije niko kagaragara cyane, ariko habaho nk'uko Dr. Byiringiro yavuze kugira umushiha cyangwa guhorana icyoba, guhora umuntu ahangayitse. Akenshi ibyo bintu ikibazo ntabwo babishyira kuri menopause, kuko bije kare umuntu aba atarabitekereza. Hari igihe biza imihango itarahagarara, umuntu yumva ko akiri mutoya, 45, 48 gutyo, bigafatwa nk'icyo ngicyo. Ubu ngubu abantu batangiye gusobanukirwa n'ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe, ku buryo umuryango ushobora kumufasha kumujyana kwa muganga. N'iki ikibazo kiba iyo abo bari kumwe batabona icyo kibazo, cyangwa nawe ubwe ntabimenye, akagira ibyiyumvo byo gushaka kwiyambura ubuzima nk'uko twavuze tubiganira kare, agashaka kubera ko agira ibitekerezo bitariho. Navuga ko ashobora kubona ikibazo kandi kidahari, ariko we akabona ko gihari, kikamubana kinini, kikamuremera, akagira agahinda gakabije cyangwa akagira ibitekerezo byo kwiyambura ubuzima. Icyo gihe umuntu amuvuza nk'uko yakavuje undi, kandi bidaturutse kuri menopause. Ni izihe nzira noneho dushobora gukoresha kugira ngo dufashe aba bantu bafite kino kibazo, bageze muri menopause cyangwa bagiye gutangira noneho igiye kuba iyo menopause? Urakoze Gaga. Inzira ni nyinshi. Iya mbere ni iyi wadutumiye kugira ngo tubivugeho, nabyita awareness. Ni ngombwa ko abantu babanza kumenya menopause ko ihari, wenda tukazanababwira n'icyo ari cyo mu magambo arambuye. Uruhare rero rwanyu nk'abanyamakuru media, mbashimira kubw'uyu munsi, ni uruhare rukomeye. Nshimira na RASOG yabitekereje. Urundi ruhare rero ni urw'umuryango. Umuryango ugomba kumva neza ubuzima bw'umudamu, bw'umugore, kugira ngo nagera muri icyo gihe nk'uko dogiteri abivuze, umuryango uzabimuherekezemo kugira ngo bitazamugiraho ingaruka dogiteri yababwiye, Dr. Aline yababwiye. Urundi rwa gatatu ni urw'abaganga, ni urw'ubuvuzi. Ubwo mvuze abaganga mba mvuze n'urwego rw'ubuvuzi, yaba urushinzwe ubuvuzi rwa leta, natwe nk'abakozi ba leta tugomba gukorana ubunyamwuga, passion, kumva neza abo bantu no kumenya uko tubavura. Ndumva rero mu by'ukuri uko nabivuga, igihe umuryango byumva neza, igihe abanyarwanda bamenye cyangwa abanyarwandakazi bumvise neza menopause, natwe tukamenya kuyibavura neza, ntabwo tuzongera kugira abantu babaye affecté cyangwa se bagizweho ingaruka na menopause. Mfite akabazo nshaka kongera kukubaza. Hari nk'ingero runaka wigeze kugira cyangwa urugero rumwe waduhereza kugira ngo? Ingero zirahari. Ubundi menopause impamvu twakagombye kwishyiramo ingufu ngo bayimenye, ni uko hari igihe yitiranwa n'ibindi bintu.
noneho na sosiyete yacu dukunda kwiganirira tukaba twavuga n'ibintu bidafite evidence ariko hari igihe iza nk'uko mu myaka Dr. Aline yababwiye ko ni uguhera kuri 45 uzamuka ariko ishobora no kujya munsi aribyo twita premature ovarian insufficiency nayo ni uguhindura izina gusa ariko ubundi bari menopause. Bigatuma rero abantu batekereza ibindi bitari ukuri. Umuntu akaba yavuga ati ndabizi ubwo ugize imyaka 45 ugahita umera gutya wenda wararozwe. Wenda wararozwe cyangwa se nawe akavuga ati ndabizi hari umuntu dufitanye ikibazo niwe biteye ugasanga agiye mu zindi nzira zitari zo ahubwo noneho zizamwafekta kurutaho kuko wazazitakazamo amafaranga zitakazemo umwanya wenda nimba agiye mu nzira za traditionnelle muri za medicine traditionnelle za kinyarwanda hari abashaka no kuba bamurya n'ayo mafaranga noneho bikamwongerera ingaruka. So rero izo ngero narazigize giye muri practice yanjye nagiye ngira ingero abantu bakabafekte umuntu akagera naho yifuza kuba yakwiyambura ubuzima ariko yazaza akakubwira aho yanyuze hose muri izo nzira yazaza mwahura hashira amezi 3 giye nkunda kubabwira yuko positive impact y'imiti cyangwa se y'uburyo tuzabafasha mu mezi 3 bazaba babonye kandi bafite ubuhamya baragaruka bakambwira bati warakoze. So rero urumva ingero nk'izo nagiye nzigira hari n'igihe ujya kubona ukabona ari nayo mpamvu ndi busabe wenda sinzi turi buhagera ariko nsaba abanyarwanda muri rusange cyane cyane abagabo tugomba kumva ubuzima bw'umugore neza kuko nkunda kubwira abantu ko umugore ni ubuzima. Umugore ni ubuzima. Umugabo abyumva neza cyagiye yumva bitameze neza akabwira ati tujye kwa muganga ababikoze kuruta kuvuga ngo tujye mu kinyarwanda. So ubwo ngendeye kuri experience nakubwira nk'abantu rwose bari baratandukanye ariko ari nicyo kubera rero wa muco wacu rimwe na rimwe umuntu atanavuga icyo yapfuye n'undi buriya abantu bajya batandukana hano mu Rwanda ariko kugira ngo umuntu azabwire public cyangwa abwire umuryango icyo yapfuye n'umudamu we cyangwa n'umugabo we icyo bakakibika bikaba ibyabo hanyuma ugasanga nimba bafite n'abana bakuru bari baza batari ko nyuma y'imyaka 20-25 data na mama bapfuye bakabibahisha ariko ibyo narabibonye na experience abantu bageze aho baravavanura nyuma umudamu aza kwa muganga turamuvura neza ariko buriya abantu babanye bakanatandukana nta kindi bapfuye ntabwo bavuga ngo byararangiye doctor. Byaje kurangira abo bantu bongeye barabana urongera bafata icyemezo cyo kongera kubana ku buryo iyo mbarebye ni urugo rwiza ubona ko ari abantu bari abantu beza bari barapfuye ikintu batabasha kumva no kubwira abantu. So ni experience nziza nagize mu rugendo rwanjye rw'ubuganga sofa yananteye kumva yuko ngomba kuba muri mwitimu igomba guhagurukira bino bintu. Yego. Dr. Aline kubera iki abagore batangiye kujya muri menopause bagira ipfunwe cyangwa se isoni z'uko bayigezemo? Icyambere yewe numva kibatera isoni nuko ibyo bindi byose ibimenyetso bindi byose twavuze wavuga ngo umuntu abana nabyo mu buryo bumworoheye cyangwa akabasha kubyihanganira ariko ikibazo mbona gikomerera abantu nuko menopause ikora ku mibonano mpuzabitsina kubera ko kugabanuka k'uwo musemburo gutuma ububobere bw'umugore busanzweho bugabanuka cyangwa bushira bikanatuma umubiri wo mu myanya ndangagitsina utaba ugifite umwimerere nk'uko wari usanzwe bimutera kutishimira
icyo gikorwa iyo atakishimiye n'umugabo we ntabwo akishimira. Kandi mwibuke ko kare twavuze ko hariho n'ibimenyetso by'umushiha. Uwo mugore ntabwo umugabo aba akimwishimiye mu nzu, ntamwishimiye kubera ko agira umushiha, ntamwishimiye ko na wa mugore nawe ntabwo yishimiye igikorwa cy'abashakanye. Ntabwo byorohera abanyarwandakazi kuvuga ko afite ikibazo aho ngaho. Akenshi nicyo kibajyana kwa muganga iyo babitinyutse cyangwa babyemeye. Kuko mu muco wacu ntabwo byoroha cyane kuvuga uko imibonano mpuzabitsina igenda iwawe mu rugo n'umufasha wawe cyangwa umutware wawe. Ntabwo ari ibintu biba mu biganiro bisanzwe, ku buryo niyo wagira ikibazo ukagira imana ukajya kwa muganga, ntabwo uvuga ko aricyo cyakujyanye. Binatunganye bakakuvura nta nubwo uvuga ko wakize, kuko nyine atari ikiganiro gisanzwe gihari. Ariko numva ko ibintu bikwiriye guhinduka. Ukuntu abantu dukwiriye kubifata, kera abantu ntabwo twabagaho imyaka myinshi, sibyo? Hashize imyaka nka 25 y'abarurishamibare bakora, abantu byagaragara ko abenshi batazarenza imyaka 50 y'ubuzima. Ariko ubu ngubu tugeze muri 70. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kumara imyaka 30 muri menopause cyangwa 20-25, agomba kuyibaho neza iyo ngiyo. Ntabwo byatubera byiza ko abantu bayibamo baratandukanye kandi ari ikintu gishobora gukosoka. Hari umuntu urimo kutureba kano kanya arimo gutekereza akavuga ati se yabonye bya bimenyetso mwagiye muvuga, akabibona neza akahita avuga ati neza uri nguyu rwose ni mama wanjye. Cyangwa umugabo arimo kutureba akahita avuga ati uriya ndabona ari umugore wanjye. Uretse kumubwira ngo ajye kwa muganga bagane Dr. Jean Paul, tubwire ni iki noneho nk'abantu babana nawe bagomba gukora kugira ngo abeho yishimye kandi atanafite n'iryo pfundo? Murakoze Gaga. Ikintu cya mbere burya mu muryango no kuri buri ndwara ya yose nicyo bita moral support. Moral support ni ukuvuga ngo umugabo wabonye umugore wagaragaza ibyo bimenyetso niwe muntu wa mbere wo gukurikiza ibyo yemeye, ibyo yarahiriye ko bazabana nawe mu bibi no mu byiza. Agomba kumushyigikira, akamwigira iyo nama, akavuga ati dukora iki, njye nawe turi umwe. Buriya ni bose baba barwaye n'iyo umwe yarwara, kuko nibyo baba bariyemeje, baba barabaye umwe. Nta kindi rero bagomba gukora usibye kugana inzego z'ubuzima zibagira inama, aho kubigumisha aho ngaho ngo bibice bibateze umwiryane. Bagomba kugana inzego z'ubuzima, kandi rwose ndakeka ko inzego z'ubuzima zacu zimaze kugera ku rwego rushimishije mu gukemura ibibazo bijyanye n'ubuzima bw'Abanyarwanda. Naho ku bana noneho bafite ba mama wabo. Ku bana rero ku muryango muri rusange nta mpamvu yo guhisha indwara. Abana bakuze bashobora kuvuza ababyeyi, cyane ko ubu ngubu abana bacu bafite uburyo bwose bwo kumenya. So rero nta mpamvu wahisha umuryango n'umwana uramubwira utari kuko ndwaye gutya wangiriye inama. Ntabwo rwose ari bibi, abantu batinyuke kwivuza. Ntabwo ari isoni, no kurwara si isoni, ahubwo icyaba isoni nuko hataba hariho uburyo bwo kubikemura, kandi icyo ngicyo igihugu cyacu cyagikuyeho. Yego. Dr. Aline, nihe nama wagira umuntu uri kwinjira muri menopause ndetse n'umuntu uyirimo? Nk'uko twavuze kare, icyambere ni amakuru. Icyambere ni ukumenya ko bibaho. Ngira ngo nkosore gatoya, menopause ariko ubwo ni mu buryo bw'inzobere. Menopause ni wa munsi amezi 12 arangiye utakibona imihango. Habaho perimenopause, ni ukuvuga ngo iyo myaka y'imbere y'amezi 12 ataragera, iyo myaka y'imbere. Kandi ibyo bimenyetso biba muri iyo myaka y'imbere na nyuma. Inama
ku banyarwanda bose icya mbere ni ukubimenya. Icya kabiri, wowe umaze kurenza imyaka 40 ugeze muri 45 cyangwa wenda we byakubayeho kare, ibi bintu urabifite, ibi bimenyetso birahari, okay, noneho birashoboka ko nanjye ndimo kwinjira muri amakuru. Rero ni uko ntabwo ugomba kubaho nabi kubera ko ugeze muri premenopause cyangwa ugeze muri oya, ushobora kugira ubuzima bwiza pe, ariko ugomba kumenya ngo jewe mfite iki, bagikosora bate. Jewe ngira ibyunzwe, abenshi bagira ibyunzwe cyane, babikosora bate? Abenshi cyane babikosora n'ibyo barya, ibyo banywa, ikawa, icyayi, urusenda, tangawizi, inzoga, birike cyangwa bigabanya. Wowe isuzume niba wumva ko ibyo bintu by'icyunzwe bikubangamiye. Icyayi kinywa ryari, ibyo ngibyo bikuza gusinzira nijoro, binywa ryari. Ntukibasha kugusya ibiryo runaka nk'uko wari usanzwe. Akenshi ni iby'amafu, ni imigati, ni ibirayi, ni umuceri. Bigabanya, wongera imboga, ni inyama zitukura, nazo zirabavuna cyane. Fata imboga nyinshi, imbuto nyinshi, kandi urye nk'uko usanzwe. Bya bindi wahoze ubaza umuryango wagufasha gute, ntabwo ukwiriye kuvuga ngo jewe nzarya indyo yihariye kubera ko jewe ngeze hano muri menopause noneho ngo bihinduke ikibazo mu muryango, buriya amafaranga menshi kuruta, kubera ko ya ibiryo dufite mu Rwanda birashoboka ko mu birya mwese mukabisangira, ariko wa wundi ufite utangiye menopause bikamugwa neza kuruta uko asanzwe. Gukora ingororangingo, siporo mu Kinyarwanda, yego, ni ibintu bifasha cyane ku bari basanzwe bayishoboye, bayikunze, bazi nuko bigenda, wayisubiraho, bigabanya cyane ibyo bimenyetso bizana nayo. Hari ikimenyetso twahoze tuvuga kare tuganira, ariko abantu bashobora gufata nk'abatewe n'amarozi n'iki, utuntu tw'utu, abantu baravuga ngo bumva ari nk'utu intozi, akumva ko afite nk'intozi mu birenge, munsi mu kirenge, cyangwa akumva ziramugendaho. Ntabwo ari umuntu aba yakuroze rwose, ni kimwe mu bimenyetso kandi gishobora kuvurwa. Hariho uretse imiti yo kwa muganga, hariho ibindi binini, supplements, umuntu ashobora gufata akagira ubuzima bwiza. So icyo kumenya ni iki? Ni ukumenya amakuru, ni ukumenya uko uhindura ubuzima bwawe mu buryo butagombye kuguhenda cyangwa ngo buhende umuryango, kugira ngo ugire ubuzima bwiza, kandi birashoboka rwose. Hari abantu bashobora gutekereza akavuga ati iyo miti yo kwa muganga izantera ikibazo, ntabwo ndabona umuntu wagiye kwa muganga kwivuza menopause. Abantu benshi ndabizi, akenshi abantu iki kintu rwose ntabwo bari bakizi, ntabwo abenshi barumva neza kujya kwa muganga kwivuza izo ngaruka za menopause. Abantu batekereza ko bataza, ni iki wababwira? Nacyo ni ikintu cyo kumva neza. Nk'uko bivuze nibyo koko, hari abantu banayitinya ati iyo miti izantera iki, izantera kanseri. Jewe nkunda kubabaza ni iki muzi kitatera kanseri? Ibyo ni nka kwa kundi umuntu ashobora kuvuga kwanga gufata urukingo akicwa n'indwara yindi ya rwa rukingo, yatinya urukingo. So rero jye nabamara impungenge, buri kintu cyose dukora kwa muganga kigira uburyo gikorwamo. Imiti dutanga tugira uko tuyitanga. Iyo ari imiti ishobora kugira risike, kuko buriya gaga nta kintu kitagira risike rega, ahubwo behavior zacu, imyitwarire yacu niyo irinda amarisike tugenda duhura nayo. Iyo miti rero yo tuzayigushyiraho tubyita hormonal replacement therapy. Nundi ni imiti ariko y'imisemburo yawe tusimbuza ya yindi itakiza imeze nkayo, ariko nyine tuba tuyiguhaye mu rwego rwo kuva hanze. Tubyita exogenous treatment, umubiri ugeraho ukayimenyera. So rero hari steps
tugira hari uburyo tugutegura. Ntabwo rero rwose nababwira ngo bazabitinye kuko ntabwo uza ngo mpite mvuga ngo akira. Hari ibyo dukora screening of the patient y'umuntu tugana, twabaracanga kubona ari mu kigero cyiza cyo kuba twamuha imiti tukayimuha, ikindi tumukorera follow up. So rero no mu buzima busanzwe ubundi haba hagomba check up no mu buzima busanzwe ubundi iyo uri umuntu ujijutse ubizi uzi iby'ubuzima ujya muri check up kwa muganga niba waba utarwaye bakareba ariko nta kibazo gihari. So rero genda bamara impungenge yuko hari uburyo tuyikurikirana kandi bwizewe ku buryo izo speculation zose abantu bavuga ubwo bwoba bashobora gukuramo rwose buba budafite ishingiro iyo tubikoze tugendanye nabo neza. Mu gusoza kino kibazo ntabwo nagenda nakibajije Dr. Aline kugira ngo numve uko ucyumva. Watubwiye ko menopause ishobora no gutangira ku myaka 35 ko hari cases zimwe na zimwe mwagiye mwakira. Nk'umukobwa utarashaka ufite watangiye kujya 30 n'ingahe muri kano kanya utanafite igitekerezo cyo gushaka, mwamugiriye nama? Namugira inama yo gushaka niba bishaka, niba ari kimwe mu byo ateganya, ariko ntabwo amakuru twatanze ari ukugira ngo abantu bagire ubwoba bahahamuke. Abayigira kare nibo bake. Icyiciro cy'abayigira benshi ni iyo myaka 45 na 50, ariko kubera ko umuntu niba azashaka yifuza no kubyara, uko twahoze tubiganira kare, amagi aba mu mukobwa uzakora akaba umugore agira igihe cy'ubuzima cyo kubaho, agira n'imyaka aba afite ubuzima bwiza. Uko imyaka igenda ikura niko umwimerere bw'ayo magi bugenda bugabanuka. Twarenze 35 umwimerere ugenda ugabanuka. Icyo gihe haba hashoboka, apana buri gihe, haba hashoboka ko uwo mukobwa niba ateganya kuzabyara ashobora kubyara umwana ufite ikibazo. Kugira ngo byumvikane neza, hatagira uvuga ngo muganga yatubwiye ngo ubyaye nyuma ya 35 uzabyara umwana ufite ikibazo. Oya, ntago ari cyo bivuze. Bitangirira kuri umwimerere w'amagi umukobwa asohora. Kugira ngo ikimenyetso nanjye kuba cyoroshye, kera basabaga ko nk'abantu bashaka guca imbyaro burundu, tugira inama mugore ko nibura abayagejeje imyaka 37, kuko nyuma ashobora kubyara. Hari n'ababyara kuri 45 46, ariko biba bivuze ngo wakagombye kuba warabyaye mbere. Igihe cyiza cyo kubyara ni icyo gihe cya mbere, aho amagi aba agifite umwimerere mwiza. Ego, urakoze kuduhumuriza. Reka mbashimire ko mwitabiriye kino kiganiro Dr. Aline. Mwakoze kutwakira. Ego, reka ngushimire nawe Dr. Jean Paul ko witabiriye kino kiganiro. Mwakoze kandi nanjye ndabashimiye, nshimira na Rasoge kubw'iki kiganiro cyiza mwateguye. Reka nshimire rero abantu bose twatangiranye kugeza kano kanya. Ikiganiro ni RSOC Talk Show, nge nitwa Nshigaga Amahoro. Iyi topic y'uyu munsi nizere ko hari icyo ibafashije. Reka tuzasubira ubutaha, mugire umugoroba mwiza.